Giherekeza ibyo byose byari kubaho, ariko Imana yagotse kweri. Imana yagoye. Cyusa. Imana yagoye. N'abakamara zabitura ikiboko. Dusenge irakomeye. Oya, oya. Kugeza n'ubu ntabwo kwiyubakira, ntahagijwe no kwicara, ntabashaka nanjye kuvura ku isi ariko rero kuryama wagira ndi kurotana n'ubu, ntabwo nizera ko icyuma n'umupanga Oya. ndabyiboneye n'amaso yanjye. Ntacyo, jya mu cyumba cyanjye uruhuke, sibyo? Igena, ndaje ngurebe, uraza kumbwira neza uko byagenze. Mana, yakubanza ari amasengesho ya mama yamutabaye. Gusenga ni Tega amatwi wumve. Iyi mikino ryo muri Bakunzi b'inzira y'umusaraba, ese musaza wa Iribagiza yaba agiye gukora iki, ko avuze ati imikino ya Rugema yose arayirambiwe kandi yarakaye cyane, yarakaye? Ngira ngo murabibona yuko rwose byabababaje, we n'umukunzi we Cyusa, byabababaje kugeza kuri rwa rwego babuze n'icyo bavuga. Ariko musaza wa Iribagiza we ati iyi mikino ya Rugema ndayirambiwe, ndayirambiwe. Ese yaba agiye kumufungisha? So nibyo tugiye kurebera hamwe rero ku gace k'iyi filime Inzira y'Umusaraba kagiye kuba kakurikiraho. Mwibutse wowe tugeranye kuri uyu munota, akaba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, iryo jambo ryanditseho subscribe rikandeho, nurangiza ufungure inzogera kugira ngo tujye duhora tubana gatanu ku kandi, kandi ubashe kuba wajya no muri comment wandikemo igitekerezo cyawe. Niba nta gitekerezo ufite, ube washyiramo ama emoji y'umutima kugira ngo tubone yuko turi kumwe gatanu kuri gatanu, kandi ntube wakibagirwa na like kuko ni iby'agaciro kuri twebwe. None so tugiye kuba twarebera hamwe rero agace kari bukurikireho uburyo karaza kameze. Kugira ngo mwabonye ukuntu aka ngaka ko karangiye, ngira ngo mwabonye ukuntu Rugema yaje akubita agatoki ku kandi, avuga ati uriya mushenzi ngo ni Kamarade, njyewe ndaza kumwica, ndaza kuba namwica, ati ntago ari buncike kubera yuko niwe unyicira imipango yanjye yose nari napanze, akaba yayitambika, imipango yanjye yose igapfa bigasubira rudubi. So rero niba mwabonye yuko Emile na Kamarade batabaye ubuzima bwa Iribagiza hamwe n'Imana yabafashije ikaba yabohereza aho bari bari, ubu tuvugana ukaba wumva yuko Iribagiza ubuzima afite abukesha Emile na Kamarade, kubera yuko bamutabaye iriya mihoro yari igiye kumutema, ndetse banamutabara buriya burozi bari bamushyiriye mu cyo kunywa yari bunywe. Jya muri comment ubashe kuba wavuga uti amena, yaratabawe, Iribagiza yatabawe, ndetse icyubahiro ni icy'Imana yamutabaye ikamwohereza Emile na Kamarade. Ku ruhande rwa Isimbi, ngira ngo mwabonye yuko afite umuvandimwe, yabonye ko afite umuvandimwe ariko byamucanze, ntabwo ari kwiyumvisha neza ukuntu afite mukuru we ariko akaba yageze iriya myaka, bageze muri iriya myaka nta n'umwe uzi undi, batari banabonanaho na rimwe, buri umwe wese azi yuko afite mama we gusa, ari azi yuko ari wenyine cyangwa se ari we mwana wa Nyirantambara wenyine yabyaye. So ngira ngo rero mwanabibonye ukuntu aunty wabo yari abafitiye umushiha, aunty wabo ari we Fabiola. Sinzi uriya mushiha ahantu uva, ariko uriya mugore rwose, niba ari uko atabyaye cyangwa se niba ari uko byagenze gute, uriya mugore agira umushiha wa danger, kubera yuko ntago yagakwiye kugira umushiha no ku bana ba mukuru we, kubera yuko ni umuryango we cyangwa se ni amaraso ye, nubwo atari we wababyaye mu nda. Nkwibutsa wowe tukigeranye kuri uyu munota, niba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, ubundi ujye muri comment ubashe kuba waduha igitekerezo, ndetse unatubwire umuntu ukunda cyangwa se uguhereza isomo kurusha abandi muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, cyangwa se ube wanashyiramo emoji z'umutima niba utamwandikamo, kugira ngo tubone ko turi kumwe gatanu ku kandi. Iribagiza yicaye ku musozi muremure, amaso yuzuye agahinda n'umunezero nyaburanga. Emile na Kamarade baje bamusanga, baramutabaye, ubuzima buragaruka. Rugema ataye umuhoro n'icyuma ariruka. Imana yagaragaye. Ubushobozi bwayo bukomeye. Mu ijuru hejuru turashimira ibyiza byayo. Imana ishimwe niyo yaturinze bose. Amasasu yacuritse urugendo rw'abatari bake, ariko urukundo rwayo rwagumye rutazimangana. Iribagiza yatsinze urugamba ku buzima. Abantu bose baririmba bati: "Imana ni nziza." Iyo bigeze amahoro atazwi, umucyo w'Imana uhora uyobora inzira. Turavuga inkuru y'umugisha n'imbaraga, turirimba tubwira isi ko ari yo yonyine dukesha. Rugema tayo umuhoro n'icuma ariruka. Imana yagaragaje ubushobozi bwayo bukomeye. Mu ijuru hejuru turashimira ibyiza byayo. Imana ishimwe niyo yaturinze bose. Aho ibyiringiro byari byarayoyotse, haje icyizere cyerekana urukundo rwayo. Iribagiza yahagaritse amarira yose. Imana ishimwe yanditse amateka mashya. Aho ibyiringiro byari byarayoyotse, haje icyizere cyerekana urukundo rwayo. Iribagiza yahagaritse amarira yose. Imana ishimwe yanditse amateka mashya.